Ibihe byiza nshuti abakunzi b'impembero TV tubana umunsi ku munsi nongeye kubasuhuza mbaye ikaze mbifuriza amahoro y'Imana aho muherereye hose ndizira ko mumeze neza cyane niba utameze neza ibihe bikaba bitakoroheye reka ngubwire ko ari igihe cyawe cyo guhembuka nawe ugahembura abandi birashoboka ko wararurira ariko bwacya mu gitondo impundu zikavuga njyewe nitwe Vitali ntihinyurwa mba ndi kumwe naho uri kuri kamera hanice ni kuri Alarme Business Center iri hano kagugwa fiyo kwa padri na ahantu hari jardin nziza hari ibyumba byiza byo kuruhukiramo hari amasara y'inama na ahantu heza cyane ushobora kugera bakagwa serivisi nziza cyane mbahaye ikaze wewe ko subscribe ndagushimiye nawe utarayikora kanda kugira ngo twe tubane mu igano byacu bya buri munsi uyu munsi turi kumwe n'umukozi w'Imana twari twarabuze pe ya turi kumwe na Sugira Steven ni umuntu mukunda cyane natwe turamukunda ariko twatwara mu buze nibyo rashize imistari mike tutabonana amakuru kimeze mute ya turaho vita turashima imana bonero no gusoza abantu bose ba dukurikiye ku memburo aha ni mu rugo yego ko ba mu rugo nuko nyine bihe bibi bigatuma abantu wenda batabonana cyangwa se bihugiraho ariko ubundi turaho turashima imana yego mane simwe cyane isha makuru kore warwaye nararwaye cyane namaze igihe ndwaye nagize ikibazo munda ikibazo cy'amara nibyanyorohera ni zimwe muri izo mpamvu nyine zatumye n'umuntu ataboneka ariko ubu ndashima imana yako imana isimwe cyane turanezerewe cyane kongera kukubona ya murakoze nanjye ndishimye kuba niyo ndi hano mba numva ameze neza mbohotse nagutse yego abantu bari bamaze iminsi bambwira tuzatumire Sugira ariko ndababwira uti nanjye naramubuze pe ya naje ari ya imana ishimwe cyane reka wenda mudusengera imana tubone ukuntu twinjira muri iki kiganiro ya murakoze mana mu izina rya Yesu turagushimiye kw'iki gitondo cyiza gitondo cy'umugisha ukinguye irembo kugira ngo tube turiho byaduhize ni byinshi byaturwanije ni byinshi byadushakaga byari byinshi ariko kubw'ubuntu bwawe busaga kinguye umuryango w'imbabazi turiho turi amahoro izina ryawe rishimwe turagusenze kugira ngo bane natwe muri uyu mwanya ntaba ari twe izina ryawe ari ryo rihabwa icyubahiro ubwami bwawe buze abantu tugiye kuganiriza abantu tugiye kuvugana nabo bagiye kudukurikira banatureba n'abahanga n'abantu bazi ibyo tutazi bashobora kumva ibyo twebwe tutumva abaturuta n'ijambo ryawe ubwaryo riraturuta niyo mpamvu twiyambaje umwuka wera kugira ngo abane natwe asobanure kurutaho aho tutageze umwuka wera hageze kugira ngo ubwoko bwawe bugabane umugisha aho umuntu wese adukurikiye ari mu nguni enye z'iyisi reka iki kiganiro kigira ububasha ku buzima bwe dusenze twizeye kubana natwe mu izina rya Yesu amen kandi amen amen mani shimwe cyane mu gihe cy'amakuba n'ibyago n'intambara umuntu akora iki icya mbere ni ukubimenya kuri muri ibyo bihe kuko buriya hari igihe umuntu ajya muri ibyo bihe namenye ko bihari ubundi iyo wabimenye wagize amahirwe icya kabiri nyine ubirekera igihe kuko nta muntu ujya urwana n'igihe yego iyo urwanye n'igihe ubyara ibihe kandi wagombaga kwitwara neza mu gihe kuko abantu badukurikiye bagomba kumenya ko igihe kibyara ibihe n'ibihe bikabyara igihe hanyuma rero ikintu gikomeye umuntu akora intwaro yabashije umuntu muri ayo makuba n'ibihe bibi no guceceka kuko igihe kiba kivuga noneho igihe kiri kuvuga nawe ukavuga ushobora gukora amakosa menshi rero uricecekera kuko yariko ntabwo ihirikwa n'ikindi kintu yari kwihirikwa no guceceka kuko Imana yabwiye Abisirayeli ndababwira ati rero uru rukuta munarureba rurakomeye kandi hari aho mwashakaga kujya ariko inama nziza ni muceceke muzenguruke mutuje rero mu gihe cy'ibyo bihe twari tuvuzeho by'amakuba n'intambara n'urugamba umuntu aba ariho buriya bafite biba byiza iyo umuntu acecetse kandi iyo umuntu acecetse hari ibintu bitatu bivuga havuga nyine ibihe biba bibwira abantu amakuru hanyuma n'abantu bakavuga na satani akavuga hanyuma ukuri kuba gusigaranywe n'uri guca muri ibyo bihe n'imana iri kubimunyuzamo ni bo bafitanye
amakuru yizewe bahererekanya hanyuma mu gihe rero cy'ibyo bintu umuntu abanyuramo biba byiza kwima ibindi bintu byose amatwi hanyuma kumva nyiribihe kuko niwe ufite itangira ryabyo akagira n'iherezo ryabyo hanyuma rero muri rwa rugendo rwo kubinyuramo ubukeneye ijwi rya nyiribihe kuko niwe ufite direction ukemera kuyoborwa nyine nibyo akubwira na kondisiyo aguha uko mbyumva none se wenda muri icyo gihe cyo guceceka nta gihe wenda abantu bashobora kuguhimbira uko uceceka bakumva ko wenda ari uko wabuze icyo uvuga bakumva ko wenda ibyo uvugwa hari ukuri donc igihe kikaguhimbira ibintu bijyanye no guceceka kwawe nabikubwiye nyine abari amajwi y'abantu yego kuko iyo abantu batakubona hari ubwo bahimbi ibyo bavuga bitewe n'inyungu babifitemo cyangwa se n'Imana yaba guteje reka byite ntyo kugira ngo irebe uko witwara kuko uko witwara muri ibyo bihe nibyo byereka Imana aho izakugeza buriya hari akantu maze iminsi ntekereza kuba uwa mbere mu gihembwe cya mbere ntabwo bikwimura ugomba gutegereza chapitre zose z'umwaka zikarangira rero iyo urangaye ntumenye ko chapitre zigihari zo kwiga utangira kuvuga ugakora amakosa kandi buri kimwe mu bintu bigorana n'ijwi ushobora kuvuga ikintu kigasenya aho wajyaga kuko mu ntambara iyo amajwi yabaye menshi nawe ukavuga buri uramutse ugiye muri gare vitanya ubwo hariya abantu urabona nk'izi saha muri gare abantu ni benshi buri uvuze nta muntu wakumva kuko bose bari kuvuga ariko ugiye ahantu abantu bose bacecetse niyo utagira mikorofone ijwi rigera kure abantu bakumva rero mu bihececeka hanyuma mu gihe uzavuga ibyo baguhimbira ntacyo biraza kuba bitwaye kuko nibikubuza kuba wowe buri ikibazo iyo abantu bari kukuvuga ujye wirinda kwisobanura kuko bya bihe biba bigusobanura bavuga ibiri byo bavuga ibitari byo nta hantu nta kintu wowe wakabaye ubihera umwanya kuko icyo ushaka kuba cyo ntabwo kigirwa n'abantu kigirwa n'igihe ahubwo abantu baza gushyira mu bikorwa igihe ariko abantu ntibashobora kugushyira mu gihe no kukigukuramo buriya ujya ureba umupira rimwe na rimwe cyangwa se wenda amabwiriza y'umupira urayazi buriya urusaku rw'abafana ntabwo rusimbuza umukinnyi nushaka kuba uri gukina nabo umutoza apfa kuba yagushyizemo gusakuza kwabo ntibyagukura mu kibuga kuko abantu baba bafite ijambo ku kibuga ni babiri ni umutoza na arubitre yego arubitre rero ni umwuka wera umutoza ni Yesu niba kubwiye ngo Vitali ijya mu kibuga wiza kumva induru z'abafana bigeze babaza umukinnyi witwa Balotelli baramubwira batari ko turashaka utubwire ibanga imyaka yose ukennye ko utararata penaliti kuva bayeho Balotelli ntabwo ararata penaliti kubera iki buri gihe uko ubonye penaliti ugitsinda aravuga ngo mba nshaka kunezeza umutoza ungiriye icyizere cyo kuba ari njye wayitera mu bakinnyi cumi n'umwe rero nkuru uburyo bwose ko umutoza anezerwa rero muri iki gihe cy'urusaku abafana bari gusakuza yego nezeza Yesu kuko niwe wagushyize mu kibuga ni nawe wagukura kuko niwe ufite ijambo rya nyuma kuri twebwe hari akantu wigeze kutubwira uratubwira urukundo rujyana n'ibikorwa wera twigeze tubitindaho cyane ku rukundo ariko ni ibintu abantu bansabye cyane ko twazavugaho hanyuma ukadusobanurira urukundo ukatubwira ku rukundo ukatubwira n'icyo umuntu ashobora gukora kugira ngo agaragarize abantu urukundo n'icyo umuntu wundi ashobora gukora kugira ngo agaragarize cyangwa se yakire urukundo yahawe urakoze ni ikibazo cyiza ubundi ijambo gukunda ni ijambo twumva kenshi abantu babitubwira twabwirije ndagukunda wakoze igikorwa runaka ndagukunda ubundi kubyumva biroroha tubyumva kenshi n'abantu babitubwira kenshi rero urukundo ni ijambo riremereye abantu bakunda kuvuga basa n'abikinira ariko ntibagire amahame yarwo buri kintu cyose ni principe ubundi Imana ihishura urukundo yabigaragaje muri Kristo Bibiliya iravuga ngo nk'uko Imana yakunze abari mu isi cyane iryo ni ijambo abantu bose bazi ngira ngo nabiga umubatizo ryatumye itanga umwana donc gukunda iyo Imana idukunda ntigire icyo ikora ntabwo twari kubyemera
byari kuba bihagije bidahagije sorry yego niko nabantu benshi bateye abantu rero bagomba gutandukanya guharara umuntu no kumukunda nanone abantu bagomba gutandukanya kwemera umuntu no kumukunda umuntu ashobora kukwemera ariko atagukunda yego umuntu ashobora kuguharara kubera byabihe y'ibihari byiza abantu baraguharara buri giterane nisugira igiterane ni bishop runaka ni umuhanzi runaka uzabibona impamvu abantu baharara uzajya kubona ubona umuntu wenda reka nangurugira ku muhanzi yego arashararirimbye wenda twifashishije rya jambo nubwo itari muri bibiliya wenda abantu bari bwumve vuba ngo ni ugutwika sibyo bana arashara twitse pe ahantu baramumenye iterane byose wajya kureba agenda yo gasangira mu mwaka utaha abantu haruzuye kubera abantu yego noneho wa muntu ntagwe ntanapfe ariko ukamubura ntagwe ntanapfe ukamubura kandi akiririmba nabo yaririmbiraga bagihari n'insengero aririmbagamo zigihari akabura te baba bamuhararutswe so nubona rero ibihe bigenda neza ujye umenya ko buzacya ntibigende neza niko abantu bateye ubundi umuntu ugukunda ntabwo ari umuntu ukubahira ibyo ushoboye kuko abantu bose baba babibona ahubwo ni umuntu ukwemerera ibyo washoboye bikamwibagiza ibyo wananiwe ndasubiramo umuntu ukeneye mu buzima ntabwo ari umuntu ukubwira ko agukunda kuko ibituma ukundwa abantu bose barabibona ahubwo ukeneye umuntu uzagusanga wanzwe agaha agaciro bimwe wakundirwaga bikamwibagiza ibyo wananiwe byatumye abantu bakuvaho abo bantu rero twarababuze rero umuntu nakubwira Vitali ngo ndagukunda byumve ariko ntubitindeho ahubwo umuhe igihe urebe ibikorwa biherekeza urukundo guhabwa Yesu nibyo byatwemeje ko Imana idukunda donc yatanze umwana rero nta muntu n'umwe ushobora kukubwira ngo ndagukunda adafite ikintu aguha hari umuntu ukubwira ndagukunda simfite icyo naguha nguhaye umutima hari n'abantu bajya mu rusengero mana ndagukunda simfite icyo naguha ngo nguhaye umutima ntabwo ari ibyo rwose iwe ujyanye bya bibazo ni rusororo ubwo Imana ngo nguhaye umutima bikaba ngombwa kwibutwara nyine biba ari ibintu bikaze rero wowe bishimisha Imana umutima yego kuko niho bituruka ariko uyereke n'ibikorwa byo kuyikora n'abantu rero niko bigomba kugenda ntabwo bisaba nguha umuntu ikintu cy'agaciro ahubwo muhe ikintu kubera ko ushaka kubimwereka ubu umuntu ushobora kuba yaraguziza imikorofone urugero wenda niba hari nirwo rugero ntanze igihe cyose Vitali afashe imikorofone yibuka umuntu wayiguze yego rero abantu batubwiye ko badukunda abenshi twarabibagiwe kuko nta bihamya by'urukundo badusigiye rero niba ukunze umuntu ntushobora kubura ikintu muha ikindi nushaka gukora ku mutima w'umuntu kugira ngo umwereke ko umukunda ari abantu batanga ariko badakunda bagatanga kugira ngo abantu babarebe umuntu agagara mu rusengero akavuga ati ngewe nzarubakira rumwe kwirirwa mwitanga kugira ngo abantu bamukomere amashyi bemere ko ari umukire Yesu yaravuze ngo be nabo ingororano zabo ziba zibagize batahira ya mashyi mbega nta mugisha baba bakoreye buriya nushaka guha umuntu ikintu gikora ku ariko tuve mu magambo nzi ko ufite umwana wawe w'ikina gikunda Aburahamu wamubyaye ushaje ufite imyaka 100 muzamura umusozi wa Moriya umwotse umutwitse umumeho igitambo cyokeje hanyuma nikizamuka umubavuka zamuka ndamenya ko nkunda yego Aburahamu ati mwami wanjye ko ngukunda oya ndabyumva warabimbwiye ariko uzana umwana wawe ukunda Aburahamu ngo afata Isaka ashyira hano kumunzani afata n'urukundo kundi Imana cyangwa kumunzani ngo urukundo rupeza Isaka navuga ati ndakujyanye bazamukana n'abagaragu bamujyana ku musozi ageze ngo bagiye iminsi itatu bageze mu nzira Aburahamu areba abagaragu abona ntabwo baragera ku rugero rwo kugera ahantu Imana ishaka ko agera abasiga ngo aho ngaho buriya nujya gutanga ntukabaze abantu ngo mbikore ntange imodoka ntange inzu ntanga iki kintu icyo gihe abantu bazakubwira kuri umusazi kubera ko ntabwo banganya nawe igipimo yego donc ari ibintu ari abagaragu ugomba gusiga kugira ngo ukore ubushake bw'Imana rero ntabwo ugomba gutanga ibisigazwa hari umuntu watuye Yesu ngo ari mu rusengero araza w'umukoresha wigo ariko manga aravuga ati ngewe ndatura nubahiriza isabato ibintu byose ndabikora ngo atanga ibintu byinshi
ngo hari ari n'umupfakazi ufite kutarimo nawe araritanga Yesu abaza abantu arababwira ngo ninde utuye byinshi baramubwira bati nturi yabise nibise ibintu bigaragara ugiye mu mibare arabwira tujya uri amunatanze byinshi ariko bimusagutse ntago bivuye ku mutima nubundi ni nkuko yabita arabara mu buzima bwacu badukorera ibintu ariko nibahabwa umugisha kuko baduhaye ibyo basigaje ibyo nabo bumvaga badafite batagikeneye ntabwo umuntu aguhaye ishati uri umukozi w'Imana aguhaye ishati yacitse ikora aba yumvira ubuyikoresha iki nawe ntakikeneye ntakiyambara n'ibintu yakaba yashyira muri pubere so rero urukundo rujyana n'ibikorwa abantu badukurikiye niyo definition urukundo rugomba kujyana n'ibikorwa iyo bisiganye nta ruba ruhari kugira ngo werekane ko wakiriye urukundo wawe uri iki wowe ubundi si ngombwa ngo utanga abishimirwe n'uwabikoreye kuko akenshi urukundo kuko ari imbuto y'ubwami bw'Imana muri twe twe tuba tuzi ko tubikoreye umuntu ariko tubikorera Imana yamureme niyo mpamvu ngo ku munsi w'imperuka abantu ngo bazabwira Yesu bati twaragukoreye bino bimirimo nubatse nsengero nagizene ahubwetereka nari inchonjo nimwangaburira inamba y'ubusa nimwanyambika bafite ubu dufite abantu batanga cyangwa bakora bashaka kwerekana urukundo ariko bakabikorera bari mu cyiciro cyabo kuko bazabibishyura ubu iyo umukire asengera mu rusengero haba n'abandi bakiri bagenzi be baraza kuko ntiyakingiza bazamba bahari nagira urubyago bazaba bahari barakorana bazagurizanya amafaranga dogasanga abantu bakundana kubera ibyi kategori zabo evo bariho icyo gihe ntabwo biba byuzuye biba byenda kubukura ariko kutuzuye ugomba gukunda abantu bose kandi ku kigero kingana kuko nta muntu ubuze icyo amaze mu buzima bwawe ushobora kubuziranye n'umukire ariko ukeneye umukanisha ukeneye umukozi wo mu rugo ukeneye umuntu ukingura geti vitarazi kuvuga ariko uriya muvandimwe uri kuri kamera nawe hari ibindi ari gukora kugira ngo abantu bashobore kubona ibyo byakozwe rero abantu we nukorera umuntu neza cyangwa ufite icyo umumariye si ngombwa we ngo agushime ugomba gushimirwa n'uwabikoze nubwo gushima ari umuco mwiza ubundi wowe ugomba kugaragaza amarangamutima yawe hari ikintu umuntu ankoreye nge ntari nshoboye kandi nari nkeneye uyu muntu kumushimira ntacyo bitwaye hari n'abantu mu nsengero bajya bacumura ukabona wenda nk'umuntu wakora imirimo myinshi bagize n'ibintu wenda bamushinga cyangwa se bamwicaje nk'imbere ibyo twita nka VIP hari insengero zigira VIP ugasanga abantu bamwe barababaye uriya bamushyira imbere nibyo bibiri biremewe none zaba afite ibintu akora wowe udakora kandi ibyo binagomba kubishimirwa Pawulo yaranditse aravuga ngo Lidiya mujye mumushimira mu iteraniro ry'abera kuko afatanya nanjye kwamamaza ubutumwa bwiza rero niba umuntu bamushimiye ibintu byiza akora ntabwo byakabaye bitera ishyari cyangwa se kumva ko ari ubwibone bwabayeho cyangwa se ari ukuhakirizwa kwa bamwe mu bamushimye ahubwo ni ukumutera kuraje kumwereka ko ibintu akora biboneka bifite agaciro biba ngombwa iyo werekanye amarangamutima ko wakozweho n'icyo wakorewe mperutse kuganira n'umuntu arambwira ngo kuri ADPR Remera baracyafite icyuho cyasugira bose yabinganirijeho arambwira ngo haracyari icyuho kuko abantu bose bahora bifuza gusugira yagarurwa i Remera hari n'umuntu twaganiriye ejo bundi arambwira ngo tunejejwe n'uko bagaruye Theo bose babireba ariko turifuza ko bagarura na sugira umwe mu bavuga butumwa wubatse imitima y'abantu benshi kandi n'uyu munsi ukiyubaka ariko abantu wenda batagikunda kubona muri ADPR sinzi wenda ntekeza ko ariyo mpamvu abantu babyifuza gutyo nakibaza nti wabyakire gute kuba Theo bose babireba ADPR yongeye kumwakira akaba umwana mu rugo ese wowe ni iki kintu kibura kugira ngo urakoze ikibazo kirakomeye ariko kandi nta nubwo gikomeye cyane kwakira Theo bose babireba ngira ngo n'ibiganiro nakoze hano nagiye mbivuga mugarukaho umuntu utagomba gutakazwa yego buriya hari abantu bafite ubutunzi bukomeye bwinshi ku buryo kubatakaza eza ashobora kuba ubikoze atarahishuriwe ubwo butunzi buri mu muntu cyangwa se akaba afitemo inyungu ze bwite zituma gutakara kuriya muntu we ntagihomba abonamo ariko burya umuntu wese ushobora gufasha abantu barenze umwe abakenewe aba ari umuntu wo kubungabungwa
ndetse byaba ngombwa kagira n'ibyo atangwaho bibura kugira ngo umuntu aba hari aboneke ndacyaka kwibutsa abantu badukurikiye ntabwo imana ishobora guhamagara umuntu utazakenerwa buriya buri muntu agira igihe cye kandi agomba gukoreramo rero niyo mpamvu imana itaturemeye rimwe ngo naduhamagarire rimwe yego byari byoroshye ko vitari imana imuhamagara mu gihe cya Aburahamu na Isaka na Yakobo yego ariko umunsi Aburahamu apfa imana yabwiye Yakobo yabwiye Isaka sorry yababwira ngo nk'uko nabanaga na so Aburahamu niko nzabana nawe biba gutyo kuri Yakobo biba gutyo kuri Yosefu rero ni uruhererekane umuntu wese abafite igihe cye n'igihe cyo gukoreramo tewe n'umuntu imana yahamagaye mu gihe kandi akora ibintu bikomeye so twaranezerewe uretse nanjye n'abadasenga baranezerewe kuko tewe n'umuntu uduhembura kandi imana ikoresheje ibintu bikomeye rero ndashimira ADEPR yamugaruye kuko nibo marayika watewe ubu kuko umujumba atakwemeye burya nijoro akenshi hari ubwo ribari itakwemera uretse ko akenshi nabashobora kukwemera kutakwemera mu nyungu ze akaba adakoreye imana akoreye satani yego ariko hakaba n'igihe nanone nanone yakwemera kuko buri umuntu urwaye agatuti aba arwaye ikintu gikomeye ni nk'umuntu wakubwira ngo ansuye ndakwimukira urare mu cyumba ndaramo burya agatuti ni ikintu gikaze rero ADEPR turabashimira kubona nyine itaranu ya Theo bakongera bakatsa inyenyeri na Theo nawe nubwo mushimira kuko nawe hari ibyakoze hari intambwe yagombaga guterwa irimo kwihana akagaruka rero twabyakiriye neza hanyuma kuri njye sinzi niba ndi buvuge ngo ubundi ukuntu navuye Remera nta muntu wigeze amagarika ngavuge ati sugira muzamure ibiganza turamuciye ahubwo habaye ibihe uzi ko nakoze mu biro bikuru bya ADEPR yaza kubamo intambara tuza kudemisiyona n'abandi twakoranaga nibutse n'abantu badukurikiye ntabwo guhagarika gukorera ADEPR akazi ari ukuva muri ADEPR si abantu barabyitiranije yego njye nahagaritse kuba umukozi mu biro bikuru bya ADEPR ko nari nshinzwe communication na information ndademisiyona nk'umuntu uhembwa muri ADEPR yego nibutse n'abantu badukurikiye twebwe ntabwo twaje muri ADEPR twavukiye rero ntabwo ushobora kubwira umwana ngo hasi iwanyu kandi yaravukiye ahubwo umwana ashobora ndabyo ashobora kunanirana cyangwa se akananizwa n'iwabo byombi birashoboka umwana kunanirana cyangwa iwabo bakamunaniza akaba yararongotana akagiyo ari ku gihe cyose aguma azi ko ari yari iwabo n'iwabo baba bizi ko ari umwana wabo rero ibyo bihe byatumye habaho ibintu byo kudahuza batwima ka gatuti ariko ntibaduhagarika mbona nibakimpamagara mbona nibakikama ndatuza ubwo nibya bihe navuze mu guceceka rero haba harimo amakuru menshi yego aho abantu bahimba ari y'igice ayo babwiye bakayavuga uko atari ibyo byose bigenda bibaho ariko bongeye ntekereza ko ADEPR ni mu rugo nta n'indi torero mbamo buriya nanjye mu gihe gikwiriye ababishinzwe cyangwa ababifite mu nshingano bashobora kuntunga inkoni bakaba nagaruka ariko njye ndabishaka kuko iyo uri kwirera bitandukanye no kuba mu rugo ubu rugenda turimo cyangwa imyaka yashize ngira ngo ni ukuva 2012-2013 nabayeho mu buzima nyine bwo kwirera bumwe bwo ku muhanda reka bari ko mvuga rero iyo umuntu arimo yirera ntawe urabizi ariko ubwo turimo turashaka uburyo bwose wenda twavugana nabo cyangwa se baduhakinguriye umuryango wo kuba natwe twagira ayo mahirwe kongera nyine kuba twagaragara niko numva mbitekereza wenda benshi batekerezaga ko ADEPR ishobora kuba yaraguciye ikagushyira inyuma nyine y'itorero niko benshi babyibazaga ariko no kuba wenda hatakiguha ako gatuti na mikorofone kandi abantu ufite ibintu abantu bakeneye n'abantu bagukumbura umunsi ku munsi mu bice byose wagiye ugeramo kugeza n'ubwo umuntu asigaye yabwiriza i Remera
yagera hafi yaho wagiraga atadukumbuje sogera ariko ndashimye Imana ariko akira cyumba kiremera cyo nayoboraga Imana yadukoresheje ibintu byinshi generation yacu Imana yikoresheje ibintu bikomeye ejo bundi nabonye yaravuyemo n'abari iremera abantu nabandi bakozi b'Imana bagiye bahagararana natwe kuri iriya nyubako n'ibindi banumva nyine ari byiza kuko buri afitari ngewe mfite umutima wagutse ni nako abakozi b'Imana baguye kuba bameze yego nibakubwira bati Vita twabonye umuntu umeze nka Vitari cyushime Imana kuko iyo ufite ubutunzi ugapfa utarabwiye abantu password upfana nabwo ariko iyo usigiye abantu umubare w'ibanga basigara bakoresha konti yawe yego n'aboherezaho bagakomeza bakoherezaho n'ibintu bigakomeza bigakorwa nubwo waba utagihari n'abakozi b'Imana rero bakwiye kuba bagutse bakabona ko hari urundi rubyaro rugomba gukorera Imana kandi bagahagarara mu birenge by'abandi bakozi b'Imana maze iminsi ndi kwigisha abantu kwihuza n'amavuta y'abakozi b'Imana ari umugabo wagendanye na Pawulo witwa Timoteyo Timoteyo Pawulo yaramwandikiraga akamubwira ati ibintu bikurimo ndabizi dufite abantu rero batari bashobora kumenya ko hari ubutunzi buri mu bantu niyo mpamvu abona umuntu bamwicaza adakwiye kwicara ntibamuhe ijambo aho yakabaye arigira ndetse wenda bakariha n'udafite iryo gutanga bakarinamurimuhimbira akanabyihingamo kandi hakabaye ibindi akora kubera ko abantu nyine batashoboye kugira uwo mutima wagutse ariko Imana ikeneye abantu bagari bashobora kubera abandi umugisha ariko iyo mbikurikirana mbona inyuma yacu nyine hagiye hazamuka abandi bantu kandi nabo Imana bakoresha ibintu bikomeye ariko kandi turacyana hari rega Vitari umukino nako natanze urugero rw'umupira umukino ugira ibice bibiri ugira iminota 90 rimwe na rimwe rwashyiraho n'inyongera ariko gutsindwa mu gice cya mbere ntabwo bikuraho ko watsinda kuko ibitego hari ibyo watsinzwe birashoboka ko ari nibyo witsinze ariko bugifite amahirwe yo kubyishyura mu gice cya kabiri kandi mu gice cya kabiri iyo wishyuye ntabwo abantu bibagirwa ko wabababaje mu gice cya mbere intsinzi iraryoha bikagenda neza rero nituza kugira amahirwe mu gice cya kabiri turaza kwishyura ibitego byatsinzwe kandi tunatsinde ngira ngo wenda ari abantu banyumvise ari abantu babyumvise ari ijambo ukoresheje wenda ngire ngo abantu bakurikiye kino kiganiro ni ijambo riri bakure ku mutima ntange rinkoze ku mutima kwa uravuze ngo maze imyaka ingana gutya nirera ariko nanjye ngize umugisha nakongera kugaruka nkongera kwibona ndi gukorera Imana kuko byari bisanzwe wenda ubutumwa buno butumwa umushumba mukuru wa DPR nabwumva message wifuzaga kumuha ni iyihe wenda abona rebye wenda umurongo wabo bafite muri iki gihe nyine Imana ibahaye ko kurebera umukumbi nabonye baragiye batera intambwe yo kugarura abantu batawe yego ziteho gusa ari nabandi bashumba bari barakubiswe cyane barajugunywa bakoze b'Imana naranezerewe nyakubaho Izayi Imana imuha umugisha kugenda nyine areba inama zazimiye akazi zitoragura abantu b'abantu bagiye banakomereka bari aho kubomora ni ikintu cyiza uriya murongo ni mwiza message rero namuha no gukomereza hariya kuko hari abantu benshi bazimiye buriya kuva bibiri ubundi ADPR yagize ibibazo kuva kera ariko ubundi byahishutse neza cyangwa byagaragaye neza muri za 2011 gutyo hari abantu rero bagiye haba isheni nini y'abantu bagiye batabwa barajugunywa barakomereka bamwe bumva banze no gukorera Imana abandi hari n'umuntu muganiraga kuvuga ati njyewe ati sinaguye ariko sinanakijijwe ati se urimo hagati gute ati njya guterana ariko nkumva ntanajyayo kubera ibintu nahuriyeyo nabyo hari n'umuntu ushobora kubwira urusengero akakubwira ati reka reka ati bya bintu byanyu biri aho ngaho abo bantu rero bakwiye gusangwa ngo ndavugira abantu bose bo tuganira bakagarurwa yego buriya rega nicyo ubundi ADPR wari umwimerere wayo simvuga ngo yenda ngo yabirushaga abandi ariko niyo yabigaragayemo cyane ibintu byo kuvuna kujya kureba abantu kera iyo wamara gukweza utajya gusenga ujya kubona ko abantu bagiye ko ni babiri baraje turaza kugusura Vita
kuki utakiza rusengera ko utakiboneka muri nibato rero urwa rukundo rwakonje abantu bakwiye kongera bakarugaragaza ariko ubundi kuki imana ipfusha tugaseka satani yapfusha tukarira umuntu uramuzi ko afite imana y'imana umuntu uramuzi ko ari umwanditsi mwiza w'indini umuntu uramuzi ko ari umuhanuzi umuntu uramuzi ko ari umuvuga butumwa wende umubonye mu ntege nkeye ni umusanzu ngo uti mwene data byagenze bite ahubwo wakije umuriro cyararangiye yaraguye n'ubundi yishyiraga hejuru yari umwibone ntiyari kuzarama ubundi ari amashini yo yazize ibintu nk'ibyo ariko biba byiza usanze umuntu ukamwegera njye nk'imyaka amaze urabizi nakoreye imana igihe kinini muri adeperi nta n'umushumbura yamamagara ngo ambwire ati bite nta mudiyakoni n'umurimo wakoze mu itorero nta muntu wari wambwira ati se sugira ubaye cyagenze ahubwo nanjye numva amakuru ariko hari n'ikintu nibaza vita ni gute umuntu atakubaza amakuru akureba ahubwo wo kumva afite amakuru aruta yo ufite ugira nyirubwite uzi ko arigihe wumva inkuru nawe ukumva n'icya ukumva umuntu akubwiye ibintu kandi arabyemeza nk'ukuri kwawe kandi wowe ntunamuzi ntunavugana nawe cyangwa se uranamuzi ariko nta n'ikiganiro mugeze mugirana ukumva gufitiye amakuru aruta nyirubwite niko ibihe bisa naho bimeze kumva umuntu uramuhaje uruta amakuru ya vitari akubwiye vitari wundi utandukanye na vitari uzi kubweze vitari numvise niwe navugaga cyangwa nibeshye kuwo bari kumbwira undi vitari waremwe ntazi rero urukundo ndavuga ngo rwarakonje ariko kandi nubwo biba bimeze bityo hari abandi bantu bahari wenda badashobora kugira icyo batumarira muri icyo gihe kuko na ejo bundi nabwiye abantu buriya tukize kwijanisha 70% y'abantu dufite mu buzima bwacu ni abantu banezezwa n'ibibazo dufite 70% ni abantu banejejwe n'ibyo vitara ari gucamo kari benshi ndaguha urugero maze iminsi mbona inkuru zawe ubu vitari yabaye icyamamare n'umuntu utari umuzi urafungura hano ufite vitari bigira ngo nutarabonaho vitari bashaka kuba mwumva buriya rero muri ariya makuru yose aba arimo avugwa vitari ni wuze ukuri kw'ibintu abandi bafite ukuri wenda ko tuzuye cyangwa se ikinyoma gusa nacyo ariko buriya buriya mu rukiko ntabwo hajya hakora ukuri mu rukiko hakora ibimenyetso nubwo waba ubeshye ubifite nta kibazo bafite kuko kugenda ukarira mu rukiko ntabwo bikugira umwere niyo mpamvu nakubwiye ngo ujye wicecekera muri runo rugendo tubayemo ni kuri biba bimeze ariko wakitegereza nanone ugasanga biraturuka kuri cya kibazo cy'urukundo rwakonje rero 70% utagira ngo ni abantu bashaka kumenya ko vitari umeze neza n'uguhamagara ashobora guhamagara avuga ati numve niba yaramutse ese ntagiye kwiyahura none ese bimeze bite hanyuma 20% ni abantu badukunda ariko tunganya ibibazo badafite icyo badufasha umuntu akaba agukunda ariko adafite ikintu ari bukumarire nawe rwose muri kimwe none hakaba abandi bantu 10% baba mu ibanga imana yadusigarije maze iminsi ndi kwigisha abantu ijambo rivuga ngo hari urundi ruhande imana yadusigarije abantu batazi na satani atazi na vitari atazi na sugira atazi urundi ruhande yego muganga akakubwira ati kanseri ni igiki ruzapfa imana ikaba ifite urundi ruhande rwo kubaho yego abantu bakakubwira bati kigali izakunanira ugiye gusara imana ikaba ifite urundi ruhande nasanze hano muri kuvuga muri gutanga urugero rwa yosefu rwose rwa mose n'umukobwa wa farawo ubundi nyina yamushyize muri kariya kato agiye kumujugunya abona byarangiye igihe cyo kumuheka cyari kimurambiye avuga ati umwana amaguru yarantangiye kurenga ingobyi agiye kwigenza birarangiye aramufata ashyira mu kato aragenda ajugunyaho mu mazi ariko biratangaje cyane kubona umukobwa wa farawo ahantu bakoreye umugambi mu bucurabwenge bw'umugambi wo kwica abana b'abahungu ariwe imana ikoresha gukiza mose rero hari urundi ruhande ntabwo ibintu byarangiye ku muntu wese umurikiye hari ibintu abantu bavuze muri bya bihe hari n'iby'amajwi y'ibiha kubwira ubwawe ariko tuzi ko hari ubuzima ubamo ukajya uganira n'ibihe igihe kikakubwira kitari kuzi kurimbwa none wakwikunga umuntu ngo urebe kuri uwo mugabo ibihe bitituza avuga se hari ipantaro ugira uravuga randi rodi ubu wamwita uravuga ubu waca kuri botike wajya gunyura kubera bya bihe noneho iyo ibyo bihe bimaze kuguhishura kurimbwa
numuntu arabikwita umuntu afite amaso afite amatwi afite ubwenge agatenyuka kukubwira ngo urimbwa kandi abizi ko umuntu ataba ikintu ariko kubera ko ibihe byakwambitse ubusa bigagaragara bityo rero hari abandi bantu rero 10 ku ijana riba risigaye by'inshuti zacu zo mu ibanga ziraho ngaho Imana yasigaje yashaka bari muri Amerika ashaka rega buriya nta nubwo igitangaza kiba kiri kure y'umuntu uzi ko mu gihe gikwiriye n'umuntu mwagendanaga ahishurirwa akamenya icyo ukeneye kandi mwabanaga akagikora yego ejo bundi twagiye hano gusenga tuvuye yo pastor afite vemu tujya gutega utumoto tutaratubona atunyura afite imodoka ijyamo abantu umunani arimo wenyine amanura ibirahuri ati bakoze b'imana mwakoze imana ibaho umugisha arongera azamura arigenda kandi twabwirije ugasa n'ukuri si umuntu azakwigisha urukundo urwumva ntarugafite imodoka yayihawe n'imana abakozi anyuzeho ni abakozi b'imana bavuye no gukorera imana iwe ariko amaso ye ntabwo arayishurirwa ko abo bantu nabo bagomba kugenda mu modoka rero dufite abantu benshi badafite guhishura dukeneye aba bantu 10% rirahagije uzi ko mu Bisirayeli bose bari kumwe na Mose Mose yari akeneyemo abantu babiri gusa yari akeneye Aroni na Uri kuko bageze ku musozi witwa Refidimu ngo yamanikaga amaboko bakanesha kubera kunanirwa aya manura yayazamura bakanesha noneho abagabo baza kumwitegereza babonaho ikibazo kiri baravuga bati muri Mose harimo imbaraga ariko ajya ananirwa reka tuzamuke dushinga amabuye abiri noneho twebwe tumuramira amaboko ntabwo bigoye kuba twakorera Imana ibintu bikomeye kuko Imana yaraduhamagaye ndashaka no kwibutsa abantu badukurikiye Imana nishobora gutangira ikintu kitazarangiza kandi cya kabiri Imana nishobora kuguhamagara izi kuzayihombya heza kuki tudapfa duhiga bitarabuze ntabwo turiho kubera ko Satani yatubabariye ntabwo turiho kubera ko abantu batubabariye Imana iturindiye ikiri muri twe kandi reka nkubwire nubwo zahabu wahitamo bataka imyaka n'imyaniko iyo uyikuye mu butaka ukayishyira mu kirahure cy'amazi umwanda uvamo zahabu ikakubwira ngo ndacyari zahabu ndashaka kubwira umuntu wese unkurikiye kuba warananiwe si ikibazo kuba waragize intege nkeya si ikibazo Bibiliya iravuga ngo nubwo yagwa uretse ko Bibiliya itaduha uburenganzira bwo kugwa abantu bajya bumva ibyanditswe neza umukiranutsi wanjye nubwo yagwa naho yagwa ni ukuvuga ngo naho baba bakubwiye ngo nubwo atari ngombwa kugwa ariko binabaye ubwo yarambarana so rero dukeneye Aroni dukeneye Uri abantu bashobora kuturamira amaboko bakadufata Imana amen ndafashije dukeneye abantu bashobora kugufata amaboko bakakubwira ngo Vitali mu bintu urimo uracamo mu bintu urimo urwana nabyo mu bintu birimo bikugora mu bintu by'intambara n'ibihe uri mugenda uhura nabyo ukeneye Aroni nawe uri ushobora gufata amaboko ku musaraba Yesu yari akeneye kugira ngo agere inyabihanga uziko yari akeneye umuntu umwe gusa umwe wenyine Simoni uwo mutwaje umusaraba kandi Simoni ngo yari afite inzira ze yigiriyemo yego buriya mu gihe kakantu umuntu wese nkurikiye nakumve neza mu gihe Simoni ntabwo ari umuntu mutendana si n'umuntu muba muzira hari abantu bajya bagira ikibazo njya mbibona kuri bano bantu bajya baheshwa umugisha n'abantu cyane cyane bo hanze ngo hari umuntu wankundaga ngo yemera amavuta yanjye ngo none yamvuyeho ntabwo yakuvuyeho yakugejeje ngo rigota aho ugomba kubambwa w'ikintu yagombaga gukora ni ukugutwaza umusaraba kuko wananiwe akakugeza igori gota ntabwo Simoni yagumye igori gota yagejeje Yesu akomeza gahunda yari afite rero hari umuntu uza mu buzima bwacu atari uwo kugumana natwe tutahuje vision we agakora icyo agomba gukora ku mpembero cyangwa kuri sugira kugira ngo sugira asubire kuri ka gatutsi sugira aze kuba yasa neza sugira aze kurya sugira aze gukodesha inzu uwo muntu rero ntabwo biri seriye bari mu nzu y'Imana bakabura icyo badutwara gusa kibazo bari mu nzu y'Imana cyangwa bari hanze hari abantu ndeze bundi Vitali reka nkubaze iyo umuntu avuye anagiye Musanze itike rya de départ si kuva Nyabugogo destination si Musanze ariko hari abantu baviramo mu Kivuruga no kwa Nyirangarama yego hari n'abantu baviramo kuri Buranga ariko Vitali ntago bimukura muri bisi niyo yasigaramo wenyine bisi igomba kugera aho yavuze igiye noneho dufite abantu muri rusengero bagiye bavamo mu byapa ariko ko twahagurukanye abantu babizi kandi kuko bazaho tujya kuko amatike yacu barayazi nawe twahagurukiye basigara badusenyesha aho turi kujya bazitike yaho tujya aho igarukira barwanya yo kuko barahazi
kugira ngo twebwe ducogorere mu nzira natwe tuvemo tuvemo tutagezeye abantu bose simbasubije rero wowe ugomba kuba ufite intego y'urugendo rwawe yeah ukavuga ngo nubwo abantu bose bavuye muri bisi ngenda komeshe kuko ahonja ndahaza niko bigomba kuba bimeze naho ubundi ntambara zo cya mbere nabyita nk'isabune yoza bera cya kabiri buryo ntambara zituma umuntu akomera buri umuntu nakubwira ngo nzakomera ugire ibi binarwana nabyo Dawidi kugira ngo abe umwami yabanje kwica intare yica n'idubu yego ayo makuru rero niyo yishe Goliyati buryo Goliyati ntago yishwe n'ikindi kuko Dawidi niko yabwiye Goliyati Sawuli yaramubwiye ngo ari kwa mwana we umusore w'umugenda ugiye kwiyahurira iki abagabo bakuru batinye bari mu mahema urabona barwana n'uriya mu Filisitiya we Gadi ukaze kuriya wishe abantu abafilisitiya bakiriramo aramubwira ati ariko ibyo bintu uri kumuvugaho ndumva ari bito cyane buriya nushaka kunesha intambara ujye uzisuzugura kimwe mu bintu bibabaza umuntu ni ukubona utitaye ku byo ari gukora burya araratariye ntasinzira kuko utabyitayeho kuba umuntu yari azi ko muhura uri guhekenya amenyo akabona uri guseka uba wamugaye nibyo wowe umuntu naza kukubwira Vitali ibintu birakomeye dore abantu bari kugupangira gutya bagiye gukora gutya ujye ubabwira yuko aho wahavuye wahasize buri kizakubwira umuntu w'umuswa asenya aho ajya kubaka hava ubundi iyo uvuze umuntu cyane abantu bagira bakarambirwa bakavuga bati uyu muntu namuvaho natwe azatujyaho tumwirinde wowe ukagira ngo uri gushaka amaboko naho uri muri hishurira abantu uriwe kavuga ariko buriya iyo ugiye ukabwira nk'umuyobozi amagambo runaka dukorana meze gutya runaka dukorana meze gutya runaka dukorana meze gutya hari umugabo w'inshuti yanjye w'umukire afite uruganda baragiye abakozi bararenganaga bakamubwira bati manager arakwiba ari kubaka inzu ngiye kuzuza inzu karumuna arakwiba cyane arabahamagara ku wa mbere mu nama y'abakozi ati we wambwiye ngo iki ugasubiramo ibyo wamubwiye wowe umbwira ngo iki ugasubiramo arangije abwira manager ati abantu bose birukane kuko niba unyiba njyewe simpombe ayo makuru sinyakeneye ko biraza gutuma nica inshingano zanjye kwinjira mu zo wakabaye ukora njyewe nakabaye mbabazwa n'uko mpomba ariko niba wanyiba njye nkunguka simpombe nta kibazo mfite ahubwo aba bantu baje gusenya ibyo nkora birukane ari abantu rero ijuru rigiye kuzirukana kuko bashaka kurihombya kuko niba ucecekesheje sugira hari abantu yafashaga urimo urahombya Imana yego wenda nanjye ndagira ikibazo cy'uko ndi umushomeri ariko databuja wamuhombeje kuko azi karite yanjye azi ibyo nshoboye yego wakabaye nshyigikira kugira ngo bose ahe yunguke aduhembwe twembi yego kandi buriya nubona umuntu yazamutse ntukababare burya ni amakosa gutunga imodoka uturanye n'abakene kuko imodoka iyo ituye umurenge urwaye niwo mutwara ufite ubukwe niwo mutwara kandi ntiwakanga kubikora muturanye wazasanga umuhanda urimo ibiti iyo abantu bakize muturanye uba uri ku nyungu kuko biba ngombwa ko wajya umuhanda wa kaburimbo inzu yawe ikagira agaciro donc nubona sugira azamutse uri mu mahirwe wowe icya kabiri buriya muri korari uririmbamo abo n'abakobwa bose bari gushaka ntukababare baba barimo baragenda batanga umwanya kugira ngo nawe ugaragare iyo muri benshi umuntu abura uwahitamo ariko iyo usigaye uri umwe n'ubundi nta mahitamo aba ahari baragutoranye ntabwo kiba ari ikibazo sugira niba yabwirije neza ashima imana neza sugira arabwiriza i Nyarugenge ajya n'i Musanze ahubwo shakisha sugira guhuze n'abantu b'i Musanze yego we nubona Vitali hari ahantu ageze connecting n'amavuta ye kuko Vitali bigenda bite se wakigikiye vita ko ngiye kugura ishati nabonye wambara ishati nziza nyigurire he ariko wikihagararaho ngo kuko ari umukara ngo byose ni kimwe uzabimenya wayimeshe iyo umuntu ashatse kuba fotokopi y'undi hari ahantu mugera bagasaba orijinali kuvuga ati oya wowe uzajya kubona umuntu yambaye kositime nziza ngo iriya nanjye nayigura hari ikote rigura amadorari igihumbi hari n'irigura 200 kandi iyo mbarasa ariko iyo munyagiwe nibwo umenya karite rero izi ntambara zizasiga zerekanye value y'umuntu kubera ko indangagaciro zawe zigaragara bitewe n'ibyo warwanye nabyo Dawidi yabwiye umufilisitiya ati ntunanyinishe njye nishe intare atabwo se warayirashe ati narayitanyaguje yego n'idubu nabyo narabikoze avuga ngo noneho utaranakebwe ndakwica nkubagire ibisiga anamubwira ati kandi uyu munsi biraza kumenyekana ko mu Isirayeli hari Imana Dawidi yari yisobanukiwe ndashaka kubwira umuntu wese uri guca mu ntambara isobanukirwe buriya kizakubwira umuntu w'umuswa baramuvuga agahindukira buriya nta muntu w'umugabo ushobora guhindukira gutya ngo abwire umuntu w'inyuma ngo wowe ngo kandi wowe ngo uzambona oya umuntu ureba imbere aba areba imbere buriya abantu bize amategeko y'umuhanda ikintu retrovisor kumarira ni ukureba inyuma gusa ariko utinze ureba muri retrovisor wagonga
yego kuko umushoferi agomba kureba imbere imbere none wewe wari kureba muri televiziyo uko ugenda ureba yo utinze ureba yo buryo wagonga imbere yego we vana amasi inyuma wahabonye ko ari imodoka wahabonye ko ari urusaku ubona ko urusaku ruri cyo we komeza uyobore kuko uri kujya imbere nibyo kandi ukarasomye pe ya barakoze cyane izi ntambara zizarangira gute zizakizwa nande zizakizwa n'iki zarangira intambara zirangizwa n'igihe igihe kiba gihari umubwiriza gatatu hari igihe cyo kusuzanya n'igihe cyo kudasuza igihe cyo gukundwa n'igihe cyo kwa igihe cyo gutera igihe cyo kurandura igihe kirabikemura nta wamenya ngo ni ryari ni kuwa kangahe ariko igihe gisimburanwa n'ibihe ijoro ryose riracya buryo ijoro rigira ibice bitanu ijoro rigira ibice bitanu hari cyo bituma gorora yego naho ni ijoro riri mu gice cy'ijoro umugoro akabwibwe igihe cya saa kumi n'ebyiri n'igice utangiye kubona igituka cyita umuntu mukabwibwe yego akazi ijoro nyirizina guhera saa mbiri kuzamuka kugeza mu masaha akazi igicuku ubwo ni mu masaha umunani akaza n'urukerera saa kumi niyo ubundi gitondo umuseke ugatangira bino bihe byose rero bigize ijoro ugomba kubitandukanya ku mugoroba ugihamagara bakitaba umuntu akakubwira ati ndaza kukurebera uraza kubona aka mesaje wenda ntanabikora ariko yaguhaye morale yego ni ku mugoroba uba butarira akabwibwe rero utangiye kubyitiranya ariko baranyanga cyangwa barankunda ntabwo biba bigaragara neza yego wabakira abantu baguhamagara afite akomera yangane ntaribi turakutukuri inyuma kuraje noneho mu ijoro rero abantu baba batangiye gutaha bajya muri gahunda zabo utangiye guhura n'ibyawe noneho nyirizina utangiye gusubira muri mesaje bakwandikiye zigutuka utangiye kureba komantere usigaye wenyine ni mu ijoro noneho igicuku kikaza hamwe uryama ukagaramuka ukarara ureba abandi bari nta gitotsi buryo umuntu uzakubwira ngo bucya vuba aba yasinziriye amanywa n'ijoro birangana ni amasaha cumi n'abiri noneho rero iyo bigeze mu gicuku ni handi nta muntu uba ukiguhamagara uhamagara umuntu akagukupa ugahita kohereza ya mesaje ngo ari bizi imwe baba barashyizemo ihita yizana atiriwe anakwandikira yego icyo aho ngaho n'umuryango kuvaho ubundi uzareba iri kwa muganga wagiyeyo uyu munsi abantu bose barahamagara umeze ute bimeze bite abantu bagahamagarana bigacicikana bagasigara basigana kugemura wowe ukajya ubabwira uti ntugemure vitara araza ntugemure sugera ari bongereho uburyo biba bikiri bishyashya iyo umaze y'icyumweru asigara haza abo mu rugo iyo umazeho bibiri haza uwo mubana mu nzu nyirizina iyo umazeho bitatu basigara bahamagaza telefone iyo umazeyo bine nta muntu uba ugihamagara iyo umaze bitanu basigara bavugana ubwabo ngo ariko waba uheruka amakuru yaracyabaho icyo ni igicuku hanyuma rero akaza rwa rukerera mu rukerera biba bitangiye koroha yego bitangiye kubona icyerekezo ariko butaracyo amabanda aribwo ari gutaha abagutuka ibya nyuma aribwo bari kubikora hanyuma rero hakaza n'igitondo umuseke utambitse abagutuka ibya nyuma hanyuma rero umunyarwanda yaravuze ngo inkoko ibike cyangwa irorere amaherezo imvura igwe ari nyinshi nishaka ibimanguka niyo ku bwa nowa yarahise nta bintu bitarangizwa n'igihe hanyuma rero intambara mu kurangira irinde kuzigiramo uruhare hari intambara ubundi turwana intambara mu bice bitatu hari intambara twikururira yego ubaramutse bakubwiye bati vitari uriya muntu w'umurongora arwaye sida ukamushaka kugewe ngo nzasenga ibyo birakureba ashobora kudakira ugapfa kuko izo ntambara niwo uzijyanyemo uramutse ugiye ahantu hari ibendera ukahatera ibuye bakagufunga ntabwo izo ntambara nta satani irimo niwe wabyikururiye sibyo ni ibintu wikururiye warabizi ko ibendera ry'igihugu ryubahwa ujya kuritera ibuye yego kujya bavuga ngo nushaka kurara muri gereza uzatera ibuye ku karere sibyo hari intambara twebwe twikururiye twateye amabuye dutuma bivumbuka biri mu mitima y'abantu hakaba intambara noneho dutezwa na satani akazirema kugira ngo atugerageze niba byabaye kuri yobu yego noneho hakaba n'intambara imana iduteza kugira ngo idupime ko yobu yavuze ngo reka ngeragerezwe ku minzani irenze imana niribona gukiranuka kwanjye rero ikizakubwira ko imana iri kugupima kugira ngo utandukanye izo ntambara kuko izo utiteje utatejwe na satani hakaba izo watejwe n'imana uzimenye ute kugira ngo umenye uko witwara icya mbere ni uko wumva ihumure muri zo kumvura ahumurika ya bababababa ugakomera ukagira morale ese burya niba turi gufite kanseri yo mu muhogo ati nta kibazo nzavuga dore kubawumva muri wowe harimo ibyiringiro bitandukanye n'ibihe uri gucamo ariho dawidi yakuye ijambo rivuga ngo birashoboka ko umuntu yararira ariko bwacya mu gitondo impundu zikavuga ntushobora kuvuga ngo umuntu yararira utari kurira
cyarari marira donc ugumva mi ubundi ndashaka ari jambo tuzigisha hano gitwa kumvira amahoro mu muraba uziko igihe ubwato buhungabana ngo Yesu yarasinziriye ibaza umuraba nguri guteragana hirya no hino Yesu wasinziriye kwituriza mu kibazo ibyo bintu bikanga satani bikubita amagini bikanga abadayimoni kuba abantu bose bari kuvuza induru turebe uko bigiye kumera birarangiye dore umuntu agasinzira abantu barwaye za stroke barwaye za depression kubera iki ntabwo bazi kwihesha amahoro mu bibazo ituriza kuko umwami Imana izantabara nicyo gituma nankara ndakomera mu maso wakamera nk'urutare ibyo bivuga ari uko umuraba uri mutera hejuru amazwi y'amazi menshi umuraba ukomeye w'inyanja uhite kubira hejuru abirusha imbaraga yumva kugusenga ko batagira shinge na rugero idasuzuguye gusenga kwa donc ukagira ibyanditswe byihumure kandi uri mu muraba yego kugirira ibitotsi muri mu nyanja ni ikimenyetso cy'uko intambara Imana izirimo icya kabiri wumva amakuru yahugejwe donc bumva ibitekerezo byawe biba byaragiye ejo bikubwira biti biriya ni toto yatwambukije inyanja izatugabiza n'abanaki yego tuzabarya nk'imitsima yadukije umwami w'imo wabo baraki na baramu izaturwanirira imbere y'abedomu donc uhora ibitekerezo byawe biba bifite amakuru y'ejo hazaza ntabwo biba biri muri pasi biba biri muri fitire yego imana yo ijya igutuza imyumvire yawe ibitekerezo byawe bigutuza ejo dono bikakorohera kuba none ubundi uri umushyitsano ntago babara uko bakwakira kose uvuga tejo nzata ejo nzata narimenyereye amazi ashushe ejo nzata ni mu rugo narimenyereye amazi ashushe none ubwo bamaye akonjere kanyihanganire none ejo nzata niyo mpamvu isi itagomba kutubabaza inadufata uko ishatse kuko turi abashyitsi ntabimukiye ariko iwacu ho donc wowe ugomba kumvira amahoro mu muraba kugira ngo ushobore guhangana n'intambara hanyuma ugategereza igihe cyagenwe bikoro icyo ni cyazanywe n'Imana icyazanywe na Satani kugira ngo ukimenye uko kizana urupfu rwo gukikisha kuko Satani igihe cyose akareye intambara zirimo kwica burya nuzajya wumva bakubwira bati Vitali usenge cyane hari amarozi burya bahari Vitali jya utaha kare dore ibintu birakaze burya baba bagucira ibicu kuko ndi mu ntambara wirinda abantu ukegera Imana kuko Imana niba ifite amakuru yizewe atariho ivumbi yego rero intambara zose za Satani zizana ikimenyetso cy'urupfu kuko nta kindi cyazanye Satani uretse kwica kwiba no kurimbura ariko icyo Kristo yerekaniwe ni ukumaraho imirimo yose ya Satani buriya ikizakubwira yuko uri mu mugambi w'Imana ejo hawe hagihari hatararangira icya mbere ni ukusimbuka ipfu nyinshi kuko Satani ashaka kwica Vitali ngo atabe icy'Imana imugambiriyeho Imana ikakurinda kuko Imana ntabwo irinda twe Imana irinda ikiri muri twe ntabwo Imana irinda Vitali irinda umugambi w'Imana uri kuri Vitali icya kabiri kizakubwira yuko uri mu mugambi w'Imana ni ukurwanywa cyane ariko ugatsinda burya nubona udafite intambara ujya umenya kuri kuri benshi none se Satani arakurwanya se umutwaye iki ntacyo umutwaye muri kerekezo abavuga ati nzamukenerera nzamubona ariko umuntu uhura n'intambara Satani abagira ngo mucogoze gukora icyo yaremewe icya gatatu ni ukuzamuka mu ntera uko bukeye n'uko bwije Vitali bakamurwanya akaba aribwo atera imbere bakamurwanya akagura ikibanza bakamurwanya akabona perimi bakamurwanya akagura imodoka bakamurwanya impembura ikazamuka donc kuko Imana yo ntabwo iba yitaye kwaho uri kuva kuko wavuyeyo yita aho uri kujya ubundi umuntu nakubwira amakuru y'ejo hashize ujye umubwira uti urimo uranyereza kintu ya Yesu Yesu kuko niho njya ndetse uri kumbwira ibintu byarangiye ngo bimare iki ejo bundi wari wananiwe nari nananiwe ariko noneho sinkinaniwe niko mu Kristo yabwiye Apolo nazo yabwiye mu Kristo cyaramubwiye ati rero tukatuganire yego uvuye mu irimbukiro uri kujya mu Isiyoni uru rugendo ukoze hari abandi bagenzi barukoze ati ngwino nkwereke ngo amwereke amagufa y'abantu yishe bajyaga Isiyoni aravuga ati uyu we ntiyigiraga umuntu ukaze uyu ntiyari yariyemeye ngo afite amavuta uyu ntiyajyaga avuga ngo nubu abantu iyo bagiye kutugerera iminsi babanza kutwereka urutonde rwa Satani yiciye munsi ya uriya se we ntiyari ashyushye runaka ni si we wari umusitari hano uyu se si we wavugaga ibiterane byose ubu se urabona ari urabona bigenze bite kugira ngo agutere ubwoba kubwira ngo nawe ntabwo uzagerayo ariko umva ukuntu umukristo yaramubwiye ngo abantu bahaguruka ntabwo twavugana gahunda zabo n'izanjye birahabanye aramubwira ngo ngewe aho njya ndahazi ngo ahita amubwira ati reka nkubwire impamvu utazanagerayo nunagerayo nyir'ururembo ntabwo azakwakira ngo amwibutse ibyo yakoreye iwabo mu irimbukiro
makristo aramubwira ati wararanga ibyo warabiyobewe ufite amakuru atari aramubwira ngo ibyo bintu byose narabikoze ariko umunyiri urwo rurembo yarabimbabariye niko basenye Paulo babwiye Timoteo aramubwira ati Paulo akubyara mu mwuka gute akubera spiritual father gute nuko yabaye umwicanya akaba umugambanya akarenganya itorero Paulo ngo arabimenyandikira Timoteo tudasubira inyuma ibyo bintu ukabyumva aramubwira ngo ibyo bintu byose ntabwo bakubesha narabikoze ariko umwami wanje yarabimbabariye amen kuko nabikoze mu bujiji ntarizera ariko ndashimira Kristo wambashishije kuko yatekereje ko ndo kwizerwa akangabira umurimo aramubwira ati kandi mwana wanjye Timoteo ayo magambo ajya avugwa n'umucuzi w'imiringa witwa Alexander afite n'amafaranga zwe n'abantu batanga ibiguzi kugira baturwanye afite n'amafaranga jobe nabonye ntambara uri guhura nazo umuntu arambwira ati rega ntabwo afite arazabikira nikubergeza ati umuntu biri inyuma afite amafaranga rekata muho rutonde rw'abantu bari bayafite bananiwe rutonde rw'abantu bari bayafite bagiye bananiwe buri rega reka nkubwire vita uburusiya budekarara intambara kuri Ukraine uburusiya bwaravuze ngo izamara iminsi itatu ngo izaba irangiye amasaha 72 ngo Ukraine izaba yasibama none umwaka urarenze hari igihe umuntu adushozeho intambara azinege nke yazacu ariko atazi imbaraga zacu yego ya dukoma gatuma twivumbagatanya imbaraga zikaza imbaraga zibishwemo izihishwe mu bantu yego buriya muri vitali harimo imbaraga zitagaragara ariko zakora ibigaragara yego nibyo pe Paulo yaravuze ngo nubwo tugenda nk'abantu ariko ntabwo turi nk'abantu ngo kuko twebwe intwaro zacu yego ngo zigira imbaraga zo gusenya ibihome no gufatamira ibintu bitekerezwa mu mitima tukabigomorera Kristo ibintu bitekerezwa yego ibintu abantu bapanga yego dufite ahantu tubifatira tukabihambira yego yego umuntu akavuga ati mwicisha agahinda akabona uraseka uburyo bafashe ibitekerezwa mu mitima yego rero nta ntambara itarangira nta ntambara itarangira kandi umuntu nkurikiye reka muhe aka kantu yego jya wirinda kurwanya umuntu wibesha ko umuzi nta muntu umenya undi ahubwo umuntu uramubona ariko nta muntu ujya umenya undi ee ushobora kuvuga ati Vitali ndamuhuzaho nzarasa ndahaze ugasanga Vitali afite urundi ruhande urundi ruhande umugabo baramubajije baramubwira batari ko kuwiza ibintu by'intambara kandi ukora ibintu bikomeye ubuyobozi bwawe bugaragaza ko igisirikare cyawe gikomeye yego ati ufite nk'amabanga ngaho ukoresha arahubwa ati ngewe mfite amabanga 11 ati kandi iki gisirikare uvuga ngo kirakomeye ntikirakomera ati kuko umaze gukoresha amabanga abiri gusa nsigaje amabanga 9 ati baze rero igihe yose nzaba maze kuyapurika rero ari igihe uvuga ngo uyu muntu ngewe buriya Vitali uziko turi Rwanda mu bunini uruta Afurika mu bunini umuntu yashobora kukwitiranya akagira ngo ungana n'ukureshya n'ukungana naho Vitali ni umuntu mugari munini utekereza ibinini utekereza ibikomeye wowe ukamukareya w'intambara uziko ibikoresho ujyanye bizamubasha ugasanga afite za bombe zikaza afite za misile afite ibindi bintu byari bihishwe utatekerezaga ko agira n'ujya kurwanya umuntu ujye ubanza wirinde ushobora gusanga hari urundi ruhande rwe utazi hari urundi ruhande rurahari pe iyo ni intambara cyangwa se n'ikigeragezo cya kabiri umuntu anyuramo cyangwa se intambara umuntu ashyikamo izambere n'izimana tubwiye kizazitubwira n'iza satani hanyuma izo umuntu yikururiye azibwirwa n'iki izo umuntu yikururiye ababizi ko ariwe ababizi ko ariwe kuko niwe uba yapanze akavuga ati ibintu ngiye kubikora yego ibintu ngiye kubikora rero burya niwe ubuze uko yanazirangiza niba tutse umuntu akakubwira ati tuzabonana ushobora no kumusaba ukamubwira ati mbabarira bikarangira ko nyuma y'imbabazi nta rubanza izo zo zisaba umuntu nyine kugira strategie ze akavuga ati rero bino bintu nabonaga bisa narenzi ko ari imikino none ndabona byafashe indi ntera reka mbigenze gutya na gutya na gutya ibyo byo biroroshye bikorwa n'umuntu kuko niwe ubizana ari nawe ubisoza yego okay yes hanyuma wenda mu bihe nk'ibi ngibi bitoroshye bigoye nacyo tugiye gusorezaho niwe butumwa wenda waha abakristo cyangwa se dukwiye kwitwara dute mu bihe nk'ibi ngibi bitoroshye pe ba ne rega yesu yarabivuze buda vitari cyane cyane mu bihe by'intambara yesu yaravuze ngo nuburi ku musozi bakakwanga njye uvaho ugiye ntugahatirize yego kuko ndakwanga nivamo ndagukunda kandi buriya vitari ntabwo ari vitari bari kwanga ni ikiri muri vitari cyanzwe kandi nicyo vitari ntabwo ari bubundi muntu rero nuhatirize uzagira ibibazo ugomba kumenya guhitamo abantu muhuje intego y'urugendo kuko iyo udafite abantu muhuje ufata bose kandi atarimo abantu mukora bimwe icya kabiri ni ukumenya nyine ibihe ukamenya uko bimeze n'uko witwara kuko iyo wamenye tele umenya n'uko uyikoreraho
hanyuma ikindi ni ukwegera Imana cyane. Niko Dawidi yavuze ngo ariko jyeweho kwegera Imana niko kweza kuri njye. Iyo wegereye Imana umenya amakuru y'urugendo kandi ukabwirwa n'iby'iminsi n'ibihe no kugomba kwitwara, hanyuma bwo kwegera Imana ni gute? Ni ugufata umwanya munini ukawuha Imana, ugasoma ijambo ry'Imana ukarihugukira, ikindi ugasenga. Ibyo bintu bitatu byagufasha: gusoma ijambo ry'Imana, gusenga, hanyuma no kwikonekitinga ku bantu muhuje iyerekwa kugira ngo abari butindana nabo. Yego, yego, kwikonekita ku bantu dufite iyerekwa. Ntabwo ushobora gucuruza ifu ngo bazocuruza amakara uko bimeze ku isoko, ntabwo bihura no mu isoko ntibijya hamwe. Kandi koko aya makara ku isoko ahantu hose bacuruza amakara bayitaruye, ntibayegereza ibirayi, ntibayegereza nta kintu na kimwe begereza amakara. Rero ntabwo umuntu yaba acuruza amakara ucuruza ifu y'imyumbati ngo ujye kumubaza ngo ariko ngo mu bucuruzi bimeze bite, nimukora bimwe. Kandi iyo ugiye ku cyuma gisya ukahatinda, mu kandi kanya umuntu uje gushesha arakubwira ati kiro nangahe, kuko ubusa n'umuntu usya nawe. Rero uko umuntu asa niko ari, ibyo umuntu avuga niko ameze. Rero ubanza umenye uyu muntu afite iyerekwa nk'iryanjye twagendana, bizatuma umenya abantu bakugeza mu mwuzuro wawe. Yego, turagushimiye cyane. Twari tukukumbuye, twari dukumbuye kumva amagambo nk'aya. Nanjye nari mbakumbuye, murakoze cyane kandi tugize ikiganiro cyiza. Ya, ni ukuri ndaneze. Cyaryoshye, cyaryoshye. Ndumva ari ukuntu nanjye nungutse, ndumva hari ibihe byiza binjeho. Yego. Buriya rega Vitali, kugira ngo ufashe abandi ugomba kuba ufashwa. Yego. Kuko ibigufasha ni byo ufashisha abandi. Rero nanjye ndishimye, ndahembutse. Yego. Igihe kirageze ngo duhembure n'abandi. Imana ishimwe cyane. Ya, hari abantu bazifuza ko mwavugana, mwasengana, bakubona gute? Yego. Ni nimero ya telefone ni 0782 59 6568. 0782 59 6568. Ni Steven Sugira. Hanyuma ukeneye ko dusengana, ukeneye ko tuganira ku ijambo ry'Imana, guhugurana n'ibindi, no na counseling, umuntu ashobora no kukuganiriza gusa ugasubizwa. Yeah. Waduhamagara, ushobora kutwandikira kuri WhatsApp, tukavugana, tugasengana, Imana ikabana natwe. Imana ibahe umugisha. Kandi Vita, mwakoze kuntumbira imemburo. Imana ibahe umugisha, ibagure ku kazi kanini mukora ko kwamamaza Kristo. Amen. Ngo ndako muvuga ibintu by'ubwami ndetse no gushyigikira abakozi b'Imana no kubazamura. Imana ibagure biruseho, kandi n'umuntu wese udukurikiye muri za mbuto z'urukundo ajya ashyigikira imemburo kugira ngo umurimo w'Imana ugere kure no kurutaho. Yego. Murakoze cyane. Reka usengere bano bantu bose bari mu ntambara zitandukanye, yaba arizo bikururiye izo bikururiye, wenda bazazikuramo ngo zihagarike. Yego. Hanyuma yaba arizi za Satani kugira ngo zirangire, yaba ari n'izi z'Imana kugira ngo Imana ibahe gukomera kugira ngo izabirangize amahoro. Data, mu izina rya Yesu turagushima kubwo iki kiganiro. Urakoze kuvuganya natwe. Nsengeye umuntu wese unkurikiye, umugabo, umugore, umusore, umukobwa, umwana mutoya, umusaza n'umukecuru, muri buri cyiciro. Ijambo ryawe rigenda ryo muri nguma, rihagurutse abaguye, kuko ijambo ryawe riravuga ngo nk'uko imvura iguye isomye ubutaka, ngo niko rikurikira ngo risoze cyagenderewe. Umuntu wese udukurikiye, reka ibitekerezo bibi byaguke kugira ngo yumve icyo washatse kuvugana nawe. Turasengera abantu bari mu bihe bigoye by'intambara, tuvuzeho bice kubizigize n'uko zirwanwa. Turasabye kugira ngo Umwuka Wera yegere buri muntu, murwanirire intambara nini n'intoya, izazi neza atazi, ziri hafi n'iziri kure, kuko hari ibyo unaturwanirira tutanabibonye, kuko utekereza ko byagira icyo bidutwara cyangwa byanaduhungabanya turamutse tumenye ko byari binahari. Hari izurwaniriye mu bikari, turasenze kugira ngo turwanirire mu buryo bwose urwanirira amabera. Umuntu wese unkurikiye, muhe gukomera kugira ngo amenye uko yitwara muri ibi bihe, kandi umuhe kumva amakuru y'umurwa kugira ngo abashe kubashishwa byose abajya hose. Umuntu wese badukurikiye, mumuhere umugisha. Reka dutangire twumve ubuhamya bukomeye bw'uko wabagiriye neza, ko wabakuye mu bihe ukabajyana mu gihe. Urakoze kubanye natwe. Umuntu wese umuhire, ijambo ryawe rikora impinduka ku buzima bwe. Natwe tuzagushima, tuguhimbaza, ubuzabukoze ibirenze cyane ibyo dusabye n'ibyo twibwira, mu izina rya Yesu Kristo dusenze twizeye. Amen. Kandi amen. Murakoze cyane, turabashimiye ko mubana natwe umunsi ku munsi, kandi tugushimiye ko watwemereye tukaganira. Imana ibahe umugisha. Murakoze cyane Vita. Asante sana. Amen.